ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa. Abana b'ikivumu rero bakaba babonye amahirwe akomeye cyane yo kuba bazasurwa n'uruganda rwa Simirwa. Urwo ni uruganda rumaze kubaka izina mu Rwanda mu gukora ibijyanye na sima. Sima rero ntahitaba, sima nta umuntu utayizi mu Rwanda. Tumeze bite rero ni ikipe y'abana b'ikivumu, abana bafashe imifuka ya sima bakoramo imyenda, barangije bakora ikipe bifotoza cyo bita team photo cyangwa se line up. Bakora ifoto rero nziza cyane, ubona ko basa n'abana batabayeho neza cyane, kuko ubona n'imyenda bari bambaye idafite isuku. Biyambika iyo myenda rero, ariko iyo foto ikaba yakwiragiye kuri Twitter ndetse no kuri social media zitandukanye abanyarwanda bahuriraho. Ni abana ubona bari mu kigero cy'imyaka 7-8 gutyo, ubona ko ari abana basanzwe baziranye n'uburyo ubona bahagaze. Abana 13, iyo bareba ku ifoto, batatu inyuma hari abana 7, babiri bandi imbere, ubwo bakaba 9, n'abana 12 ubona ko basanzwe baziranye. Bari bambaye rero imifuka ya Simirwa, niko iyo foto yagiye itembera kuri ku mbuga nkoranyambaga igera kuri Simirwa. Bahita bavuga ko kuri uyu wa gatandatu bagomba kujya hehe, bagomba kujya i Rutsiro ahitwa Ikivumu, umurenge wa Kivumu, bakaba basura abo bana kugira ngo bakomeze babatere ingabo mu bitugu, ndetse bazavemo abakinnyi bagira icyo bamarira akarere ndetse n'igihugu muri rusange. Nka halftime rero tukaba tuzakomeza gukurikirana kugira tumenye icyo aba bana bahawe n'icyo bakorewe, ndetse n'uyu muhango tukaba tuzakomeza kugira. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa.